ngo nari nshonje ntiwangaburira, nari nambaye ubusa ntiwanyambika, nari mu nzu y'imbohe ntiwaza kundeba. Nta hantu na hamwe Imana izakuryoza ngo ntiwatanze amaturo, kubera ko iryo turo Imana yari gutangira igihe Yesu yapfaga. Wowe ngubu ubona kadashobotse, wowe ngubu ubona kadakwiriye, ni urwibutso rwawe ruri imbere y'Imana. Pawulo mu Bakolosayi 2:8 ngo mwirinde abanyagisha ubwenge bw'abantu, ngo n'imihango ngo y'abantu bahawe n'abasekuruza y'akarande, ngo kandi bagakurikiza ibya mbere by'iby'isi bidakurikiza Kristo. Icuraburindi riraza, barishima, baravanga umwami wabo arapfuye, ariko umwami wacu ntabwo ajya apfa. Nyuma y'iminsi 3 Yesu yavuye mu gituro. Haleluya. Ndongeye kubasuhuza rero bakunzi b'umwami wacu Yesu Kristo, namwe abakunda ibiganiro by'imyizerere n'ijambo ry'Imana mudukurikirana kuri televiziyo yacu Umwizera TV show. Ndabasuhuje rero amahoro y'Imana abe muri mwe. Ndabishimiye cyane kandi mbararikira kugira ngo twongere tubane muri uyu mwanya kugira ngo mbabwire icyo Imana yabantumyeho. Rero maze iminsi ndi kugendererwa n'umwuka w'Imana cyane, ndi mu iyerekwa rikomeye, aho ngenda mu nzira njya mu kazi, aho mba ndyamye nkabona iyerekwa rikomeye ndetse n'ibyo Imana igumye mbwira kugira ngo mbashe kwibwira abantu. Rero muri iyi minsi ndumva imbaraga z'umwuka wera ziri kuri nge kugira ngo Imana ibashe kunkoresha. Ni nayo mpamvu ngarutse kuri iyi kamera, ariko ntabwo ari amagambo nzanye gusa nashatse, ahubwo ni ijambo ry'Imana kandi n'ubuhanuzi. Hari ubuhanuzi rero mbafitiye kandi mbazaniye, Imana yambaye kugira ngo mbubabwire ndetse n'abanyarwanda babwumve, n'abandi babyumva bakurikirana ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo bibashe kubagirira akamaro. Murakoze cyane, reka tubaye dusenga Imana. Turagushima Mana nziza, Data twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubawe, ubwami bwawe buze, icyo ushaka kibe mu isi ngo gikorwa mu ijuru. Uri Imana ikiranukira kudukunda, Mwami Imana tugushimiye umwanya mwiza uduhaye, reka usanganye imitima yacu yegerane nawe kugira ngo Mwami Imana tumenye icyo ushaka kandi tubashe kumvira icyo ushaka. Urakoze cyane kubera ko dukunda kandi kuri Imana yacu y'amahoro. Amahoro yawe nawe muri twe n'iteka ryose, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze rero, ngira ngo kuri uyu munsi ndagira ngo mbafitiye nyine nkuko nabibabwiye, maze iminsi ndi mu bihe byiza, ibihe by'ijambo ry'Imana, ibihe byo gusenga. Muri mbyino yavuze ngo igihe nsenga Uwiteka bintarura mu mbagarara kandi bikanyigizaho Yesu ari kugira ngo umuganyire ibyo ngeneye byose. Maze iminsi ngira iyerekwa ndetse nkumva n'ijwi ry'Imana rivugana nanjye cyane ku bintu birebana n'ibihe bikakaye kandi mu bihe bikomeye. Rero amagambo mfite Imana yambaye kugira ngo mvugane namwe n'abandi bose banyumva bakurikiranira ijambo. Mbere yuko mbabwira umutwe w'ayo magambo n'ubutumwa burimo Imana yambwiye, turaza kubisanga mu gitabo cya Esther, igice cyaho cya 6, turaza gusoma umurongo wa 1 kugeza 6. Turaza gusoma kandi ibyakozwe n'intumwa igice cya 9 umurongo wa 39. Niho turahera. Tuza kongera dusome ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cyaho cya 11 umurongo wa 2. Niho tugiye gusoma aya magambo Imana yarambwiye ngo mbwire abantu mu ijambo ryayo kugira ngo abantu babe maso kandi ngo bagire urwibutso imbere yayo. Urwibutso imbere y'Imana nibwo buhanuzi nakuzaniye, kugira urwibutso imbere y'Imana. Mu gihe cyaba gikakaye cyaba gitagakaye, umuntu agomba kugira urwibutso imbere y'Imana. Ariko noneho ni ubuhanuzi bw'Imana, kuvoma amazi umuntu azanywa mu gihe cy'umwuma, kuvoma amazi umuntu azanywa mu gihe cy'izuba rikakaye, igihe amazi azaba akamye kugira ngo wowe ubone amazi yo kunywa. Iryo ni ijambo ry'umwuka, ngira ngo ntabwo ari ijambo ry'umubiri, nta nubwo ari gutera ubwoba, ariko iyo Imana ivuze ngo gira urwibutso hari impamvu yabyo. Reka rero turebe aya magambo, ubuhanuzi mbuhabwa. Nahawe ibi byanditswe kugira ngo bizadufashe gusobanukirwa, turebe ibyo ari byo. Iyo tuvuze imirimo tukavuga ngo umuntu agira urwibutso imbere y'Imana,
ni imirimo yo gukiranuka, ni imirimo myiza, ndetse imirimo ibasha gutabara umuntu mu gihe cy'amakuba ye, imirimo ishobora kuza ikakugarukira mu gihe cy'amage yawe. Iyo mvuze imirimo myiza biraza gutandukana na ya mirimo abantu bagenda bitiranya. Ubundi Kristo yaturemeye imirimo myiza, uko niko ijambo ry'Imana rivuga ngo twaremewe imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ni ukuvuga ko dufite imirimo myiza tugomba gukora mu cyimbo cyo kwakira, cyangwa se nk'igihamya cy'uko twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza wacu. Iyo mirimo ntabwo ari imirimo yo kwirarira, si imirimo yo kwirata, nta nubwo ari bya bindi yewe abantu bajya bita ngo ni imirimo y'amaturo, ngo ni ibya cumi, ngo ni uko umuntu yubatse insengero, ngo ni uko yakoze iki. Ntabwo iyo ngiyo ari imirimo myiza yo gukiranuka. Iyo nayo ni imirimo mu mwanya wayo kubera uyikeneye, cyangwa se bitewe n'impamvu ugiye kuyikora. Ariko tuzi neza ko hari indi mirimo myiza Kristo yasize muri twebwe, niyo turaza kureba. Iyo mirimo myiza rero ni urwibutso rwawe imbere y'Imana. Niko Imana yambwiye, niko Imana yavuze, ni imirimo myiza. Birashoboka ko abantu bajya bavuga ariko ntibakore. Birashoboka ko abantu bashaka kubwiriza ubutumwa ariko bagahishwa ibigendanye n'ubwo butumwa. Rero buriya umuntu wese agomba kurema relationship imbere y'Imana, umuhuza wawe n'Imana, uko ugomba guhura n'Imana muri wa mwuka wo gucungurwa. Reka dusome Esiteri igice cya 6 twihuse. Aya magambo ntabwo turaza kuyatendaho kuko ni amagambo y'ubuhanuzi. Igice cyaho cya 6 umurongo wawo wa mbere. Iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Basanga byaranditswe yuko Moridekayi ariwe wareze abagabo babiri bo mu ngone z'umwami zarindaga irembo, Bigitani na Tereshi, yuko bashaka kwica umwami Asuwerusi. Umwami arabaza ati, mbese Moridekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. Umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yarahagaze mu rugo rw'imbere ibwami, azanywe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye. Abagaragu b'umwami barasubiza bati, Hamani niwe uri mu rugo. Umwami ati, nazi. Nuko Hamani araza. Umwami aramubaza ati, umuntu umwami akunze kubaha yagirirwa ate? Hamani aribwira ati, hari ubwo umwami yakunda kubaha, hari undi umwami yakunda kubaha kunduta. Hamani arasubiza umwami ati, uwo umwami akunze kubaha bazana imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba ry'ubwami, maze iyo myambaro niyo farashi babiye umwe wo mu batware b'umwami barusha abandi gukomera, bayambike uwo muntu umwami akunze kubaha, bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi, barangururire imbere ye bati, uko niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Reka dukomeze kuri uyu murongo. Nuko umwami abwira Hamani ati, huta wende imyambaro n'ifarashi uko uvuze, ubigenze utyo. Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ubwami ntihagira ikintu kibura mu byo avuze byose. Ahangaha reka munyangane tuhasubire. Nuko umwami abwira Hamani ati, huta wende imyambaro n'ifarashi uko uvuze, ubigenze utyo. Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami ntihagira ikintu kibura mu byo uvuze, ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze. Nuko Hamani ajyana imyambaro n'ifarashi yambika Moridekayi, amugendesha mu nzira
yo mu murwa ahetswe n'ifarashi, arangururira imbere ye ati, uku niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Hanyuma Moridekayi asubira ku irembo ry'ubwami, ariko Hamani arihuta asubira iwe ababaye kandi yitwikiriye. Aherako atekereza umugore we Zereshi n'inshuti ze zose ibyamubayeho byose. Nuko abajyanama be n'umugore we Zereshi baramubwira bati, Moridekayi wo ubwo utangiye gucogorera imbere ye, niba ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda ntuzamushobora, ahubwo uzagwa imbere ye. Yesu ashimwe cyane. Aya magambo nubwo nasomye ari menshi, ariko niyakubiyemo ubuhanuzi Imana yambaye. Hanyuma reka n'ubundi dusome kiriya gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, kugira ngo aya magambo nyabasobanurire icyarimwe ari kumwe. Hanyuma turaza kuyavugira rimwe, uko ni amagambo y'umwuka, ntabwo ari amagambo y'umuntu ku buryo umuntu yayibagirwa. Ibyakozwe n'intumwa turasoma mu gice cyaho cya 9 umurongo wa 39. 39. Petero arahaguruka ajyana nabo, asohoyeyo bamujyana muri icyo cyumba cyo hejuru. Abapfakazi bose bahagarara iruhande rwe barira, berekana amakanzu n'imyenda Doroka yababoheye akiriho. Petero arabahereza bose, arapfukama, arasenga, ahindukirira intumbi ati, Tabita, haguruka. Arambura amaso, abonye Petero arabyuka aricara. Twagiye tujya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cya 11 umurongo wa 2. Yohana igice cya 11, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cya 11 umurongo waho wa 2. Umurongo wa 1 aravuga ngo, hari umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya, ikirorero cy'iwabo wa Mariya na Marita mwene se. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge, akabihanaguza umusatsi we. Musaza w'uwo ni Lazaro, wa wundi wari urwaye. Haleluya. Ndagira ngo aya magambo Imana yambaye buno buhanuzi buvuga ibyerekeranye n'urwibutso, ariyo mirimo, mbasha kubisobanuza aya magambo Imana yambaye. Hano tubonye inkuru zigeza kuri 3. Duhereye hano inyuma tubonye inkuru ya Mariya na musaza we Lazaro agiye gupfa. Tubonye mu byakozwe n'intumwa inkuru nayo ya Tabita, Doroka. Hanyuma dutangira mu gitabo cya Esteri, twabonye noneho inkuru ya Moridekayi. Iyi nkuru ya Moridekayi abantu benshi murayizi. Igihe Abayuda bagambanirwaga, Abayuda bagomba kwicwa, Hamani agomba kugira ngo acogoze Abayuda imbere y'umwami, Abayuda batazavugwa, Abayuda batazatona ku mwami, kubera ko Esteri yari yamaze kuba umwamikazi kandi aturutse mu miryango yabo. Ngira ngo uriya Moridekayi yari nyirarume, yari afitanye amasano na Esteri. Hanyuma Esteri amaze kwima ubwami, agezeyo biza kuba ngombwa ko Hamani agira ifuhe. Satani yatugirira ifuhe, Satani ageramo ingabo ziturwanya, wajya kugera ku byiza, umugisha wawe, imbaraga z'umwijima zikakuhagurukira kugira ngo zikubangamire kandi zirebe ko zagukura mu nzira urimo. Esteri yima ubwami ntabwo yari abikwiriye. Ndagira nongere mbwibutse muri iri jambo ko gutoranywa bituruka ku Mana. Abazi Imana yabo nyine bazakomera, ariko Imana niyo itoranya. Y'Imana igutoranyije, Uwiteka agagutunga inkoni, nta muntu n'umwe wavuga ngo ntibishoboka. Iyo Uwiteka avuze ngo yego, nta muntu uvuga ngo no, ntabwo bijya bishoboka. Yesu y'Imana ntabwo ivamo no. Hanyuma Esteri uyu nguyu, Moridekayi amaze kumenya amakuru uko yabaga ku irembo ry'ibwami, aza kumenya amakuru y'uko Hamani yacuze umugambi ukomeye y'uko Moridekayi agomba gupfa.
hanyuma ndetse n'abayuda bose bakicwa, bashakirwa dosiye nk'uko nawe ujya ushakirwa dosiye kandi dosiye itariho. Uwagushakaho impamvu ndi yayibura, uwanshakaho impamvu ndi yayibura. Isi yagushatseho impamvu yakumira. Uretse Imana yonyine irahirengeye, Imana yonyine iri mu ijuru, Imana iturengera, Imana itubambira imitaka, Imana iturwanirira, ariko isi yakumira. Hamani ashaka impamvu ku bayuda yo kugira ngo yerekane abayuda ko ari babi, ko abayuda bagandira ubwami, ko abayuda atari abantu beza, ariko yirengagiza ko hari relationship cyangwa se umubano, hari imirimo, hari urwibutso Moridekayi yari yaramaze kurema ibwami kandi rutazibagirana, ndetse urwo rwibutso rwe rw'imirimo myiza yakoze rwandikwa no mu bitabo by'ibwami, rwandikwa mu bitabo by'ibwami. Nyuma icyo gihe tubona neza muri iyi nkuru, abajya bakurikirana Bibiliya, Moridekayi yabonye nta yandi mahitamo. Amaze kubimenya, yibuka neza ko umukobwa wabo ukomoka mu miryango yabo ari we mwamikazi kwa Ahasuwerusi w'umwami. Hanyuma aramubwira ati ariko nyabuneka umenye neza ko ibintu bicitse biyobye, kubera ko mu gihe gitoya abayuda bose baraba bamaze kwicwa kuko inzandiko zamaze kumanikwa, nyamara wagombye kwegera umwami ukaduhakirwa. Iyo ni intermediaire, yari inzira Moridekayi yari ari gushakisha. Iyo umuntu ahuye n'ikibazo, iyo umuntu agoswe, iyo umuntu ari mu ngorane, aba ari gushaka inzira. Iyo ufite urubanza uri gushaka umwavoka, ariko hari umwavoka mukuru ari we Mana. Hari umwavoka mukuru kubera ko hari icyo Imana yakuvuzeho. Ntawe uzaguhindura uko Imana itakuvuze. No mu misozi udashoboka uzagenda, no mu mazi uzagenda, kandi ntawe uzakubuza. Hanyuma Esiteri yashubije Moridekayi ijambo rikomeye, amubwira ko kwegera umwami atari ikintu cyoroshye. Ariko Moridekayi aramubwira ati mu gihe nk'iki nuceceka, mu gihe nk'iki nutavuga, mu gihe nk'iki niba wicecekeye, niho hahandi hawe nta kizabuza abayuda gutabarwa. Ati nubwo abantu bose bashira, nubwo abandi bagira bate, ibintu byahaguruka, ariko nta kizabuza abayuda gutabarwa. Ariko umenye ko wowe n'inzu yawe tugiye kumererwa nabi. Haleluya. Ijambo Imana yambwiye nyabune uryumve neza, ntuze kugira ngo ni amashyengo. Ntabwo ari kenshi cyane nkunda kuvuga ibyerekeranye n'ubuhanuzi bw'iby'Imana yanyeretse, uko maze igihe kirekire hari iby'Imana inyereka, hari iby'Imana imvugisha. Ibiri ngombwa ndabivuga hano kuri social media, ariko hari ibindi bitari ngombwa, bitari public, ndabasha kuvuga ko Imana itari yanyemerera ko mbivugira mu ruhame. Ariko ubu butumwa ubwumve burakureba, utangire ureme imirimo myiza, witegura urugendo, witunganye. Haleluya. Hanyuma icyo gihe Esiteri yaje kugera igihe atinyuka, ngabwira umwami ati ndashaka ko tujya mu nkera. Bagiye mu nkera y'iminsi 3. Esiteri ku munsi wa mbere umwami aramubaza ati mwamikazi Esiteri, urashaka iki? N'icyo nsaba? Esiteri ati mwami buretse icyo nsaba ndibuze kugisaba. Umunsi wa kabiri urarangira, Esiteri uransaba iki? Esiteri ati mwami ndacyatekereza, ndimo ndayigisha inama Imana kugira ngo ndebe icyo navuga, ariko hari icyo ngusaba. Umunsi wa gatatu ari wo munsi Yesu yazutseho, ari wo munsi wo kurangiza imanza zose, ari wo munsi twakiriyeho agakiza twirata, ari wo munsi abacunguwe babonye ibyishimo. Ni wo munsi wa gatatu Esiteri yahawe imbaraga zo kugira ngo avugane n'umwami, amusobanurire imbaraga z'umwuka ziri muri Esiteri zibasha gukonvenka umwami. Umwami yongera asubiza ibitekerezo ku gihe, akira ubwenge ku gihe, kugira ngo amenye impamvu Esiteri amubwira iryo jambo. Naho mbere Esiteri yarisasiraga, yari ari mu gihe cy'inkera y'amasengesho kugira ngo abanze yambikwe imbaraga. Niba umaze kwambara imbaraga ugiye kuvuga, Yesu ashimwe cyane. Niba umaze kwambara imbaraga ugiye kuvuga, Esiteri abwira umwami, aramubwira ati mwami nyaguhora ku ngoma, ngutoneyeho, ngugiriyeho umugisha. Muri uyu mwanya turi kuvugana, ubwoko bw'abayuda bwamanikiwe inzandiko, ubwoko bw'abayuda bugiye kwicwa, bwamaze gutangwa, bwamaze kumererwa nabi. Ndagira ngo niba tugiriyeho umugisha udutabare, udutabare. Nge
tumukizu jumvugira kumana ninshuti idahana sinkizo mwisi iteka ndinda kankingira mu byago icyamba nawe kabumukiza wawe. Haleluya! Hari utuvuganira mu ijuru imbere y'Imana ngo mfite umuntu mvugira n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Imana yaramye umubano n'abantu. Imana yaduhaye agakiza. Muri ako gakiza yaduhaye n'ibindi bintu byose kugira ngo izarwane n'ibiturwanya. Yesu amaze gutsinda aravuga ngo byose bigize bite birarangiye. Amaze imigozi yari ituboshye, Satani watwishimaga hejuru abaramwaye, icuraburindi riraza barishima baravanga umwami wabo arapfuye, ariko umwami wacu ntabwo ajya apfa. Nyuma y'iminsi 3 Yesu yavuye mu gituro. Haleluya! yazukanye isheja n'ishema atsindira amahanga yose. Ariko umusaraba abari barwaye amaso amaraso yagiye abakiza. Yesu ashimwe cyane. Urwibutso, umwami yagize ubwema, umwami ngarara adasinziriye, umwami atekereza ijambo Esiteri yavuze, isengesho ryawe ry'imbaraga, isengesho ryawe rizakora ibitangaza. Muri Yakobo 5:16 gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro, ariko iyo abikoranye umwete, iyo abikoranye umwete. Turi mu gihe cyo gusenga kitari cyo kwishushanya, turi mu gihe cyo gusenga kitari cyo kwiyereka abantu, turi mu gihe cyo gusenga twinginga Imana. Kubera ko udasanzwe umbona hirya no hino ushavuga atari kuri ya muntu arasenga, ese ura mu pasiteri n'uwa hehe, ariko ntabwo twiyereka abantu. Ntabwo ari abantu dufite Imana yo mu ijuru itayikiranirwa, dufite Imana itari dagoni, dufite Imana itajibogama, dufite Imana izarangiza imanza. Haleluya! Imana iraje, ntabwo izaceceka. Umwami ngaburi bitotsi ngo ntiyasinzira, araratekereza, aza kuvuga ngo nimutume kuri Morodekayi. Ariko ngo yatumije igitabo cye cy'ubucurabwenge, imirimo y'abera izibukwa, imirimo wakoze, yamfubyi wagaburiye. Haleluya! Yamfubyi wambitse, wa mupfakazi wagaburiye, wa wundi utishoboye, imirimo yawe yamaze kwandikwa. Iyo niyo tabite yakoze, kandi iyo mirimo yamuhinduye muzima. Arazuka mu bapfuye. Haleluya! Imana yaraduhaye, Imana yaraguhaye, ariko ntabwo wari wayishurirwa igikwiriye gukorwa. Birakwiriye kubera ko iminsi y'umuntu ni migufi, niko Bibiliya itubwira. Umuntu ngo wabyawe n'umugore aramye igihe gito cyane cyuzuyemo imiruho ubundi agakenyuka. Aho ni mu Migani 14. Igihe cyacu nta gihari cy'umubiri, ariko hari igihe cyacu cyo mu mwuka. Tire mu rwibutso imbere y'Imana, tire mu rwibutso imbere y'Imana, kubera ko ari Imana ishaka. Ni Imana ishaka. Wowe nayaye makuba, mu makuba yawe uzibukirwa. Ni iki cyabaye? Habaye iki? Wakoze iki? Ninde uzakuririra? Ninde uzagutakambira? Morodekayi ngo umwami arambuye igitabo, ngasanga ngari wowe wigeze amugira inama, ari wowe wigeze aza guhishura amabanga y'abashaka kugirira umwami nabi ngo bamwice. Ibisonga by'umwami 2 byagomba kumwica Morodekayi, kubera ko hari ubwoko butavumika bw'Abayuda kandi borana abakiranutsi. Bari abakiranutsi, ntabwo bari kwiyandurisha ibindi bibi. Ntabwo Imana igishaka ubwoko bwayo bwiyandurisha ibibi. Mu bikomeye biri ubu, mu biriho biri ubu, uramenye ndi wiyandurisha ibibi. Niba uvuga neza ko uri indore y'Imana, ndagira ibibi uzajya wiyandurisha. We kwiyandurisha ibibi, we kwiyandurisha ibibi, kuko niko Imana ishaka, niko Imana iri kubwira. Ahubwo wowe kwifatikanya n'abafite imigambi mibi, wowe kwishyira hamwe n'inshakura, ibyo bintu ntabwo ari byo, kubera ko abo ngabo bafite ibihembo byabo. Ariko ubwoko bw'Imana ni urwibutso imbere y'Imana. Umwami gasanga Morodekayi mu gitabo cyanditswe ko ari we waburiye umwami, ari we warashe kuvuga amabanga y'ubugizi bwa nabi bwari bugiye kwaduka. Imirimo ya Morodekayi itangira kwibukwa. Umwami aravuga ngo nimunzanire Morodekayi, atangira kubaza abatwara atari ku bundi Morodekayi ibi ngibi byanditswe muri iki gitabo yaba yaragororewe iki kuri iki gihe?
waba waragorerewe iki? Hari igihe uzakora ibyiza maze numara kugambanirwa, ariko nugera imbere y'umutware, umutware abaza ati mbese uyu muntu ko hari ibyo yigeze akora, ko hari abo yaba yarafashije, ko hari ibyo yazize itegura imitego, mbese yagororewe iki? Ariko imbere y'Imana aho dufite urwibutso rw'imirimo myiza yo gukiranuka, ndetse no kuba twaramaze kwihana ibyaha byacu byo kutifadikanya n'ab'imirimo y'umwijima. Wowe urasinziriye, kanguka, kanguka. Uri mu bintu utazi ibyo ari byo, uri mu mudendezo ugiye kurangira. Ariko niki wakoze? Inzandiko ko zimaze kumanikwa, dosiye z'umuntu ko zimaze gukorwa, hari amagambo menshi yakuvuzweho, waracurishirijwe, ufite ibikurwanya impande n'impande, aho utuye, aho uba, mu byo ukora, ufite imbaraga z'umwijima zaguhagurukiye, urararurira kandi ntabwo ufite umutabazi. Ariko ukeneye kugira ngo wumve ijwi rigutabara, ni ijwi ry'umwana w'intama ari we Yesu Kristo. Umwami Ahasuwerusi arabaza ngo mbese Morodekayi mwamugororeye iki? Kandi uwo nguwo Morodekayi yari umugaragu, ntabwo Ahasuwerusi yagomba kwita kuri Morodekayi kurenza Hamani w'igisonga w'umugabo w'ingabo ukomeye ibwami. Ariko ibyigize imisozi Imana izabihindura, ibidashoboka Imana izabikora. Wa musozi w'imbere y'umugaragu w'Imana Zerubabeli uriyita iki? Biragaragara ko urumbaraye cyane, ariko Uwiteka Imana yaje guhindura kugira ngo uhinduke ikibaya, ubwoko bw'Imana butambuke. Abasenga mugumye musenge, Imana iri kumwe namwe. Mukomeze musenge mukuri no mu mwuka, Imana iri kumwe namwe. Abasenga mutari muri business, mutari mu bucuruzi, mutatwawe n'iyi si, mwe mukomeze musenge, Imana iri kumwe namwe. Imana ntabwo izakwibagirwa, Imana izakugaburira, Imana izakwambika, Imana izakurengera mu gihe cy'imvura, Imana izaguha umutaka wo kwitwikira, ntabwo imbeho izakwica. Urwibutso imbere y'Imana. Nyamutunzi yagize igihe cyo kubaho. Ndagira ngo ubwire ngo guhumeka niyo gishoro ufite cyonyine. Kuba ukiri guhumeka niyo mahirwe yonyine ufite. Niba uhumeka, ibyo ubona byiza byose wabikora, kandi n'ibibi byose ushaka gukora wabikora, kubera ko uracyahumeka, nibwo buzima. Ariko ntabwo imbere hacu h'umubiri hahari. Nyamutunzi Lazaro ngo yajyaga ahora agiwe, noneho Lazaro akajya gukomba no gutoragura ubuvungukizo bw'imigati ku meza ye. Nyamutunzi amunene, abona kadakwiriye. Uwo nguwo kuri imbere unena, uwo nguwo ubona kadashobotse, uwo nguwo ubona kadakwiriye, ni urwibutso rwawe ruri imbere y'Imana. Njya mbona abantu benshi birata ko hari imirimo ngo bazavuga imbere y'Imana. Iyo mirimo abantu bamaze gukangukira ngo bazavuga imbere y'Imana, ngo ni isima batanze bubaka inzu y'amateraniro. Abo ngabo ngo ni intebe baguze ngo hariya mu nzu y'amateraniro. Abo ngabo ngo ni amaturo batanze ngo mu nzu y'amateraniro. Abo ngabo ngo batanze icya-10 ngo ndetse n'igiti cy'Imana ngo imbere mu nzu y'amateraniro. Ariko ntabwo iyo mirimo ari imirimo yo gukiranuka, ntabwo ari imirimo y'urwibutso, ahubwo iyo ngiyo ni church 11. Iyo ni church 11. Ntabwo navango ni Rwanda 11 uko ntabwo ari umusoro wa leta, ko ntacyo mariye leta, kubera ko umusoro wa leta y'u Rwanda 11 yubaka imihanda ugakora. Ariko church 11 nayo kubera ko bafite association yabo, ni ibihembo by'abahagarariye association, ndetse no kugira ngo ubwami bwabo bwo mu isi babukuze bukomere. Ariko wowe ubwami bwabo bwo mu ijuru ntabwo bwubakitse, kubera ko hari umukene warenzeho wagomba kubiha, hari wagomba kugaburira. Ntuzahere kure cyane kwamamaza ibya Yesu. Iyo turebye muri Matayo 25, mu mirimo myiza Yesu ngacira urubanza, uburyo tuzacirwa urubanza. Ng'intama akazishyira iburyo, ihene akazishyira ibumoso. Ni imirimo ngo nari nshonje ntiwangaburira, nari nambaye ubusa ntiwanyambika, nari mu nzu y'imbohe ntiwaza kundeba. Nta hantu na hamwe Imana izakuryoza ngo ntiwatanze amaturo, kubera ko iyo turi Imana yari gutangira igihe Yesu yapfaga, ryahoze kera ari impongano y'icyaha cyawe. Icyo cya-10 Imana yari kigutangira ubwo Yesu yahindukaga umutambyi kugira ngo utongere kwinjira mu bandi batambyi.
ariko umwuka wa Satani wamaze kwinjirira, urimo urakunyaga, urimo urakwiba. Pawulo mu Bakolosayi 2:8 ngo mwirinde abanyagisha ubwenge bw'abantu, ngo n'imihango ngo y'abantu bahawe n'abasekuruza b'akarande, ngo kandi bagakurikiza ibya mbere by'iby'isi bidakurikiza Kristo. Abantu banze kwanga gucungurwa, bahakanye gucungurwa kw'Imana, bongera kwihangira gukiranuka kwabo. Ukeneye urwibutso imbere y'Imana. Umva umurimo w'Imana ahantu uri n'uwo atabite yakoze. Muri Yohana 11:2, igihe Mariya yaza kubwira Yesu ko umusaza wa Lazaro arwaye, akaza kumubwira ko ameze nabi, ndetse n'abamubwira ko yapfuye, ariko ntabwo agakiza gatangwa n'imirimo, ahubwo uwakira agakiza, umunyagakiza, imirimo izamuherekeza. Kandi iyo mirimo nayo tumaze kubona iyo ariyo, ntabwo ari imirimo y'ubujura, ntabwo ari imirimo yo kwiba, kubera ko hari imirimo abantu bakoze izaba imfabusa bagasanga baribwe. Uteruye miliyoni 40 zakagaburiye abakene. Hari abantu bari mu kaga k'intambara, uyu munsi wa none barashonje. Hari imfubyi, hari abantu b'impunzi bagiye bari mu bihugu hirya no hino, nta n'umwe agaburiye kandi ntabwo bari kuri gakondo yabo. Ariko ngo witanze ngo miliyoni 20 kugira ngo umukuru w'idini yawe agure imodoka. Mu mbabarire ntabwo mbibasiye, ariko ndimo ndakwibutsa izo miliyoni 20 wazibwe. Cyakora niba ushaka kugura umuntu imodoka nta kibazo, aho uzaramugura imodoka ukeneye ibiryo wamuhaye pura. Cyo ni ikibazo gikomeye. Moridekayi ngo hari ibyo yari yarakoze, umwami arabaza, aravuga ngo mbese aho ngaho ni ku murongo wa 2, basanga byaranditswe ko Moridekayi ari we wareze abagabo 2. Umwami arabaza ngo mbese hari icyo mwagororeye Moridekayi? Icyo gihe Moridekayi umwambo rwari rwamaze gusongorwa, nawe umaze kubona ibigugota, hari igihe urwobo rwawe rwaracukuwe, ariko humura Uwiteka Imana iri ku ngoma. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo ndabazana gutabara, ngo hereke ibikomeye kandi bikurisha utabasha kumenya. Ariko ukeneye urwibutso rwawe imbere n'Imana, ukeneye urwibutso rwawe, ukeneye relationship. Hari amasengesho wasenze Imana igiye kuzakwibukiraho, kubera ko ayo masengesho ari kumwe n'imirimo. Hari imirimo wakoze ariko utigeze witaho ko yagize umumaro, ariko iyo mirimo amasengesho y'abera agiye kukuzura mu bapfuye. Amaze igihe Hamani yari yishimye cyane, yamaze gusongora urumambo bagiye kumanikaho Moridekayi, Uwiteka Imana izahindura amateka yawe. Kandi imva wacukuriwe, wayiwucukuriye niwe uzayijyamo. N'ubuhanuzi n'umugani w'abantu uvanga umwanzi gucira kobo, Imana yagucira kanzu. Imana izadukirisha amaboko yayo, Imana izagukirisha amaboko yayo. Kandi niba unapfuye uzapfire mu mwami Yesu, kubera ko Lazaro yarapfire mu mwami Yesu. Yesu ndetse amuzura yerekana ko abapfuye bazazuka, kuzuka n'ubugingo. Hari imirimo yari yibukiweho, Mariya hari imirimo yari yakoze imbere y'Imana kugira ngo Imana yerekane ubudasa bwayo. Tabita yarazuye ku mugaragaro. Umwami ahamagaza aravuga atari ku bundi ninde uri inyuma y'urugo. Icyo gihe Hamani yari kumviriza acunze neza kugira ngo aze ripotinge, abwire umwami Ahasuwerusi ko yamaze kugira urumambo ko rwatunganye kugira ngo Moridekayi ashyirwe ku rumambo. Na nyuma ya Zeri Imana irakora, humura. Na nyuma ya Zeri Imana irakora. Nyuma ya Zeri Imana irakora. Pawulo na Sila babashyizemo amapingu, barabatwara baragenda bajya mu nzu y'imbohe, babwiriza ubutumwa bwiza, baravuga. Ntabwo bigeze bacogora kuvuga Imana yabo. Izina ry'Imana ryagomye gushimwa. Bari bafite icyo bibukirwaho. Amazi Imana irabibuka. Imana nawe iraje irakwibutse. Imana igiye kukwibuka, Imana irimo irakwibuka, Imana irakuzi, Imana hari icyo yakuvuzeho, hari isezerano ryayo irinze kuri wowe. Kandi humura ntacyo uraba. Nubwo hari ibyaguhanuriwe byinshi, nubwo hari ibigutera ubwoba byinshi, nubwo wishikura mu nzozi zawe, nubwo hari ibyo wereka ukabona bikomeye, ariko humura Uwiteka Imana izabitunganya. Uwiteka Imana iraje irangiza imanza zawe. Imana irangiza imanza ntizisubirishwemo. Imana irangiza imanza ukabona imyanzuro mizima ko watsinze. Umwami aravuga ngo nimumuzane. Baravuga ati ni Hamani uri hanze, ati nimumuzane. Impinduka irabaye ku buzima bwawe. Itere hejuru wishime, impinduka irabaye ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ahageze umwami aramubaza ati harya
uwo umwami akunda kubaha bamugenza bati. Hamani yari azi neza ko ibyo twibwira ntabwo ari byo Imana yibwira, ntabwo ari byo bibwira. Ujye ubwira abantu ngo dufite Imana iri mu ijuru kandi ifite imbaraga. Hamani aravuga ati dore uko bazajya bamugenza, bamwambika ikanzu y'ubwami, bamuzanira impeta y'umwami, bamuzanira ikamba ry'ubwami, ubundi bakamuzanira n'ifarashi n'indogobe bakamutambagiza. Hari igihe ujya wiyaturaho ibyiza ukagira ngo Imana yabyimye abandi. Hari igihe ubona ufite urubu ukagira ngo urwo rubu ni urwa wenyine, ntumenye ko umwanya urimo wahozemo abandi. Hari igihe wowe wibwira ko hari uburyo uzaguma gutyo, kandi hari n'undi nawe uzagusimbura kuko nawe aho uri hari abandi. Ibyo dukora tujye tumenya ko imbere yacu tuzacirwa urubanza. Ibyo dukora tujye tumenya ko atari twe babanje kubaho. Ibyo dukora tumenye ko imbere hari ubundi buzima ko n'abandi bazabukora. Nta muntu n'umwe ujya wicara mu modokari ataricawemo n'abandi bantu. Imodokari ugura niyo undi yagendagamo, hari undi wayigendagamo. Yesu ashimwe cyane. Imana ihindura amateka irahari. Imana izahindura amateka ku buzima bwawe. Imana izahindura amateka ku buzima bwawe. Humura. Bashaka ko barakubwira ko ntacyo uzimarira, bashaka ko barakubwira ko bidashoboka, ariko ku Mana bigize bite? Birashoboka. Umwami abwira Hamani ngo bizane. Hamani arabizana. Amaze kubizana azi ko bagiye kwimwambika, arongera amusubirisha amati y'umwami akunda kubaha. Agenzwa ate? Arahanurira abandi bantu. Arahanurira Moridekayi. Aramubwira ati genda ubyambike Moridekayi. Iryo ni ijambo ry'umwami ritavuguruzwa. Iryo ni ijambo ry'umwami ritavuguruzwa. Amaze kwambika Moridekayi ngo bari ugomba gutambagizwa, asubira no ku irembo muri rwa rwibutso rw'abayobora yicaye kugira ngo abamurebaga bamenye ko ari igikomangoma. Hari uburyo abantu batakuzimo, hari uburyo abantu bakwibeshaho, hari uburyo abantu bakwitiranya, ariko imbere y'Imana niba warasenze, imbere y'Imana niba ufite urwibutso, imbere y'Imana niba ufite isezerano, reka abantu bakwitiranye, ariko uri igikomangoma. Umwami arahamagara ngo nimufate Hamani abari umushyira kuri rwa rumambo. Intambara turwana izatsinda, urugamba ruzashira, twibere mu mahoro. Yesu yaradutsindishirije, ntacyo umwabara noneho umwaye niko umuririmbyi yavuze ngo uko nzawibagirirwa kwa Yesu. Mu byo uhura nabyo byose, mu ntambara zose, mu mugambi wose, banza wibikira amazi yawe, amazi uzanywa mu gihe cy'umwuma. Banza wibikira amazi yawe, amazi uzibukirwaho. Ntabwo uzibukirwa ko ari umwirasi, ntabwo uzibukirwa ko ari umuntu wigeze utunga ibintu byinshi bya mirenge, ntabwo uzibukirwaho ko ari umuntu wari warubatse ama etaje, ntabwo uzavanga uragiye mu bihugu byinshi ngo ndetse ngo nabaye runaka. Icyo wabaye cyo ntabwo ari cyo, kubera ko Nyamutunzi yamaze gupfa. Nyamutunzi amaze gupfa ngo aragenda ikuzimu aramanuka agera ikuzimu. Lazaro ngo amaze gupfa ajya mu gituza cya Aburahamu. Hari ibyiza Imana yatubikiye, abizera mukomeze musenge. Hanyuma icyo gihe cya Nyamutunzi kirangiye, yibutse ibitereko yasheshe ngo reka ajye yagira ibyo akora. Gwiza icyubahiro. Urashaka kugira ngo bakuvuge nk'umuntu ukomeye, ariko uruhande ntabwo wakomera kurenza Kristo. Ntabwo wakomera kurenza Kristo. Kristo ni ukomeye. Kristo ni umushumba mukuru. Kristo ni uyoboye ibintu byose. Nyamutunzi ngatangira kubwira Aburahamu sogokuru, yibaka Aburahamu ari sogokuru, kandi we ntabwo ari umwizera. Hanyuma ati ntonyangiriza utuzi ku rurimi, ibiduteranya n'abandi bantu bizarangira. Hari igihe washaje noneho uracyafite inda yo kurya, ariko hari igihe n'inda yawe izanga kubirya. Ibiduteranya n'abandi bantu bizarangira. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo tugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kweza, uko uteje batazarira umwami Imana. Ubwo nibwo buhanuzi Imana yampaye bwo kugira urwibutso imbere y'Imana. Imbereza n'aya masomo kugira ngo uzabashe yumve. Moridekayi n'abayuda baba barahanaguwe, ariko byaje kuba ngombwa ko umwami atekereza. Ntabwo Imana izibagirwa imirimo myiza, ntabwo Imana yibagirwa imirimo myiza, ntabwo Imana izibagirwa gukiranuka yaguhaye. Imana ntabwo izibagirwa agakiza kari muri wowe, ahubwo Imana izaza kandi ntizaceceka. Imana izagutabara uko ariko yabidusezeranije. Niko Yesu yadusezeranije. Amahoro y'Imana abe muri mwe bene data, umugisha w'Imana ube muri mwebwe. Ndagira ngo amagambo mvuga y'ubuhanuzi muyumve neza. Ntabwo ari bishaka amatwi yacu, ari amasomo ntabwo ari mashya,
ariko iri jambo riba rije ari special, kuko Imana yari imbaye mperutse kugira icyumweru cyiyerekwa, ngira icyumweru cy'ubuhanuzi bwinshi. Imana uko ngenda iri kugenda imbwira, kandi by'ukuri ibyo igenda imbwira ni ubuhanuzi bukomeye umuntu wese agenda areba. Ubu ngubu maze kwandika ibitabo bigeze kuri 3 birimo birasoza. Imana yagiye imbera mu nzira, ndimo ndagenda, ndimo ndajya ku kazi, Imana ikabimba ngenda ndi muri iyo mudu, ndi muri iyo mwuka, ndi kugenda nandika ibyo bitabo. Kandi ibyo bitabo birimo biraza ku isoko kugira ngo musabisome. Hari igitabo kimwe cyitwa Umuhamya w'ukuri, hari n'igitabo cyitwa Ibimenyetso by'ubuhakanamana, hari n'ikindi gitabo cyitwa Ikinyoma kigabura. Ikinyoma kigabura rero ni inyigisho y'idini, kubeshyera Imana kandi atari yabivuze. Ibyo bitabo byose ni mu bisoma bishingiye ku byanditswe, muzagenda mutahura amayeri Satani ari gukoresha. Ariko reka duhagarare mu rugamba rwacu twemye, kandi Imana izatuzirikana, Imana ntabwo izaduta. Reka dusenge Imana. Mana Data, Mwami wacu Yesu Kristo, turagushimye cyane, turaguhimbaje kubera ko uri umwungeri wacu. Tugushimiye amagambo yawe uduha, tugushimiye Data twese ubuhanuzi bukwirakwira ku isi yose, tukaba turi kubucisha ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo buri muntu wese abwumve. Data twese uracyatwinginga, uteze ibiganza kugira ngo ubwoko bwawe buguhindukirire kandi bukore ibyo ushaka. Icyubahiro kibi cya Mwisi no mu ijuru kugikwiriye, kubwa Yesu Kristo Mwami wacu. Amen.